Malayika w'Iteka arambwira ngo haguruka mutume ku banyetorero anzanira iyerekwa arambwira ngo zenguruka u Rwanda rwose ubwira abanyarwanda ngo mu Rwanda hateye icyorezo arambwira ngo Satani yazanye amajipo agera kuri atatu kugira ngo ayobye ubwoko bw'Imana ndamubaza ngo ayo majipo naya nagiye kubona imbere yanjye haje abakobwa batatu bambaye ayo majipo atatu ijipo ya mbere yitwaga umurokore wenda kubivamo bisobanurira icyo cyorezo nagiye kubona mbona imbere yanjye haje tablo yanditseho ijambo ryitwa ikosora rya mbere ndamubaza ngo ikosora rya mbere rishatse kuvuga iki risobanuye iki cyo kubona bona babakobwa amanuki cyarimwe bari bambaye amajipo bona araje umukwe araje aje gucyura umugeni umugeni aratashye umugeni aratashye abageni baratashye arangije arambwira ngo uzababaze ngo mbese ufite umwambaro wera gukiranuka kugira ngo uzataho ubwo bona mu gukuba ku kirere mbona habayeho guhinda kw'inkuba nyinshi mbona habayeho gukubita kw'imirabyo nabibonaga mu iyerekwa ngiye kubona mbona nanone habayeho kugwa kw'imvura nyinshi n'izuba nabonaga bivira icyarimwe izuba riri kuvuka abona imvura iraguye izuba rikava ari nyinshi ukabona imvura iraguye ngiye kubona mbona abantu bari kubangamirwa no kujya guhaha mbona bari kubangamirwa no kujya kubikuza amafaranga yabo bari bafite kuri banki mbona bari kubangamirwa no kujya gusarura imyaka yabo nabonaga imyaka yeze ibishyimbo arambwira ngo oya ntabwo iki cyorezo cya coronavirus kiri mu bimenyetso byo kugaruka kwa Yesu ndamubaza ngo inkomoko yacyo ni iyihe niki cyatumye iki cyorezo kiza kiranuka imana kwizerwa no kwiringirwa turagushimiye kuko Kristo wabaye mu ruhande rwacu iminsi yashize kandi yatambutse tugushimiye kuko nyagora ku ngoma uri imana igivuga bikaba yategeka bigasohora uri imana itajya ivuga amasigara y'icyicaro ibyo wavuze babisohoza Kristo turagushimiye kandi tubigwereye icyubahiro uyu mwanya tugiye Kristo gutangira mwanya wo gutanga message Kristo Yesu ku bantu bose bateze amatwi Kristo turasenze kugira ngo ube mu ruhande rwacu Kristo ijambo ryumvikanishe ku bakomeye iri jambo rigiye kuvugwa ry'ubutumwa bwiza rizahindure benshi Kristo rizahindura boroheje rizahindure Kristo Yesu haleluya amahanga azahindukire Kristo nyagora ku ngoma umucyo wawe uzaganze kwe tugiye kuvuga Kristo tuvugiwemo n'umwuka wera w'Imana wowe ubwawe usoza isezerano Kristo abantu bahindukira abantu bamenye ukuri abantu bahindukire Kristo kubera ko mu guhindukira Kristo aribwo bazabona amahoro n'umutekano n'ibyishimo n'umunezero no gukira uburwayi kubera ko iyo umuntu yamaze kwakira Kristo Yesu ahita ahinduka icyaremwe gishya kandi iyo yabaye icyaremwe gishya Kristo ntayibasha kumuhungabanya urakoze rero kuko ubana natwe muri uyu mwanya kugera usoje mu izina rya Yesu Kristo amen reka tubasuze inshuti bakunzi ba Vision TV aho muri hirya no hino tubifuriza amahoro y'Imana kandi twizera ko mumeze neza muri Kristo Yesu Imana ishimwe cyane reka tubwire abantu bari Burundi ko tubakunda bari Australia bari muri Amerika bari Buraya ndetse no muri Afrika hirya no hino mwese mugubwe neza kandi twatwishimira uburyo mugenda mudukurikirana kandi dukomeza kubasaba kugira ngo mudufashe kugeza ubu butumwa tugenda dutangaza hirya no hino mukoreshe ya ku bantu bandi mubona bakwiriye kumva ubu butumwa tuba twabagejejeho kandi nutarakora subscribe ukora subscribe kugira ngo inkuru dushyizeho ujye uhita uyibona ubone uburyo uyisangiza abandi muri kumwe na nkuru za Theogene kuri micro za Vision TV ariko kuri kamera uri gukamera ni Ismail Kayishema rero
murabizi ko inkuru tugenda dukora ni inkuru zirimo ubuhamya vuga butumwa izo z'abahanzi baririmba z'Imana ndetse tukagenda duhura n'abakozi b'Imana baba bafite ubutumwa Imana yabahaye kuri uyu munsi rero uwo mubona kuri kamera zacu ni umuntu ugiye kutugezaho ubutumwa Imana yamuhaye aci gihe ariko uyu munsi niwo ushitse kugira ngo asoze ubwo butumwa kuko atari yarigeze abona uburyo bwo kuba yagera ku ma social media reka tumwakire rero atwibwire noneho azi no kutugezaho ibyo Imana yamuhaye murakoze cyane nitwa Mugisha Joel tumugabo ndubatse mfite umudamu n'abana batatu mvuka mu karere ka Rusizi murenge n'inzahaha kagari ni nyenshi ariko ubu ngubu ndi kubarizwa mu mujyi wa Kigali karere ka Gasabo murenge wa Nduba akagari ka Gasanze nsengera mu itorero ADPR paruwasi ni Kinyinya mudugudu ni Kami ururembo no mujyi wa Kigali itorero rya karere ka Gasabo Imana iduhane umugisha murakoze urakoze cyane Joel turakwakiriye kuri Vision TV turagira rero twinjire noneho mu cyatuzanye ese Joel Imana yatangiye gukorana nawe ryari Imana yatangiye gukorana nanjye bibiri na cumi bibiri na karindwi nibwo Imana yatangiye gukorana nanjye umurimo wayo yaje te byagenze bite byaje mu mpano nahawe n'Imana yitwa iyerekwa ariko riciye mu nzozi Imana ikangenderera ikampiyerekwa ikambwira ngo haguruka ribwira abanyarwanda n'abanyetorero gutyo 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 ndumva icyo gihe nari mfite nk'imyaka 20 gutyo niyo nari mfite yego ok reka rero twinjire Imana igiye gukoresha ite mu buryo yakweretse koko ko ari Imana iguhamagaye imirimo n'ibitangaza Imana yakwerekemo ni ibihe mu gihe umaze muri muhamagaro mbere ko twinjira mu butumwa Imana yaguhaye urakoze cyane iby'Imana yagiye inkoresha biri mu muhamagaro harimo birya nababwiye by'ikirema Imana yakijije ciye muri njyewe harimo umuntu wazutse nanone wari wapfuye ndetse no muri iyi minsi muri uyu mwaka wa 2020 hari n'umusazi wakize ibisazi arakira aba muzima kugera na bugingo n'ubu ngubu ni muzima Imana yankoresheje ibitangaza bitandukanye byo kuzura abapfuye byo gukiza abarwayi ariko ni impano Imana yampaye sinyirata ahubwo nuko ari Imana yampaye igaragaza ko ari yo yampamagaye Imana iduhane umugisha uravuze ngo nyuramo muri gatoya kuri buri gitangaza byagenze bite icyo kirema icyo cyo kuzura umuntu wapfuye n'icyo cy'umusazi Imana yabigukoresheje se murakoze cyane kirema nicyo duheraho nari ndi kubwiriza ahantu muri karitsiye maze kubwiriza ahantu muri karitsiye hari abantu badakijijwe baraza barambwira ngo nimba ari Imana yagutumye wowe ubwawe iki kirema ugomba kugisengera kigakira nutagisengera ngo gikire ntabwo uva ahangaha nabyishyizemo mu kwizera ndavuga ngo ku bw'Imana yampamagaye iki kirema kirakira Imana ishimwe cya kirema cyaraje turagifasha kirapfukama kimaze gupfukama turagisengera tumaze kugisengera kirapfukama kimaze gupfukama ndagisengera mu magambo make maze kugisengera mbona cya kirema kirahagurutse gihagurukana imbago kimaze guhagurukana imbago mbona cya kirema gitangiye gusimbuka mbona kibaye kizima abantu baravuga ati ni Imana yamuhamagaye barangije baravuga ati buriya kiriya kirema nikigenda kigashyika hirya
kirongera kigendere kumbago. Haleluya. Kimaze kugenda kigeze hirya azambago kirazijugunya kigaruka ari kizima, izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Bavuga ko ari Imana yampamagaye ntangira umurimo ako kanya, ivuga butumwa no gusengera abantu, imirimo n'ibitangaza birushaho kugenda bikoreka. Imana ishimwe, ihabwa icyubahiro. Cya kabiri ni cyuriya mukobwa nagiye gusengera ahantu bari bamuroze, ageraho apfa, maze gupfa Imana irambwira ngo kugira ngo akire yari yapfuye biturutse ku mugambi w'abadayimoni. Ni urupfu rwe rwaturutse ku badayimoni bari bamuterereje. Ndamusengera, maze kumusengera Imana irambwira ati kugira ngo agaruke mu mubiri ni uko ugomba kujya gusenyeranya bingi z'umurozi wa murozi. Haleluya. Imaze kubimbwira naragiye ndazisenyera, maze kuzisenyera ngiye kubona mbona wa muntu agarutse mu mubiri, wa mugabo wari wamuroze baramufunga. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro, kiba ikimenyetso kigaragaza ko ari Imana yampamagaye. Cya kabiri, yego, muri iminsi ya corona ndumva hari nko mu matariki 20 z'ukwezi kwa gatatu mwaka washize, nibwo umuntu yampamagaye arambwira ngo hari umusazi wasaze uri gutegura inzu z'abandi amabuye, ngwino dufashe kumusengera. Naragiye mpageze abadayimoni batangira kwivuga bati twumva guri kuza, tukumva muri abantu benshi, muri abantu benshi tukumva n'ingabo nyinshi ziri kuza, none kubuhageze reka twibwirize tuve muri uyu mundo. Imana ishimwe. Arangije baragenda, bamaze kugenda Imana irambwira ngo nubwo bagiye ntabwo uyu muntu akize, ahubwo mufate umujyani wawe. Imana ishimwe. Ndarangije ndamubwira ati rero ntabwo bihagije, ngwino tugende mu rugo. Ndamuzana, tugeze hariya mu rugo mbibwira abayobozi kuko ari iki gihe cya COVID, abwira ati hari umurwayi mfite, nimwumva turi gusenga ntimugire ngo no kwigumura ku buyobozi, mumenye ko ndimo murimo wo gusengera umuntu wasaze. Bidatinze naramusengeye, namusengeye iminsi igera kuri itatu, ngiye kubona mbona wa muntu arakize. Amaze gukira ndamujyana mushyikiriza umudamu wiwe, kugera na bugingo n'ubu ngubu ntabwo uwo muntu arongera gusa rukundi, yahise akira ari mu kazi kiwe gasanzwe. Mbese mu bundi busobanuro ari amahoro. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro kubw'icyo kimenyetso kindi kigaragaza ko ndi mu muhamagaro w'Imana yangaragarije. Imana yacu irushaho kutugirira neza. Mpumuriza abantu bashobora kuba bafite uburwayi bamaranye igihe kirekire, mpumuriza ababyeyi, mpumuriza abagabo, mpumuriza ibirema biri nk'abo ngabo bumvishe abasazi, bumve ko Imana yakoranaga natwe, yakoranaga n'abigishwa, yakoranaga Yesu, na n'ubu iyo mpano iracyari muri twebwe nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga riri muri Yohana ibice byaho 5, umurongo waho wa mbere kugera hari kuri 5. Ni ijambo rivuga ku kirema, haleluya, cyari kiri ku kidendezi kihamaze imyaka 38. Iki kirema ndagira ngo mbabwire ngo cyari cyaramugaye, ariko cyari gifite ikibazo. Ikibazo iki kirema cyari gifite nta barwaza cyari gifite. Imana ishimwe. Rimwe na rimwe marayika ahindurizaga ikidendezi, yamara guhinduriza ikidendezi umuntu ufite umurwaza, Imana ishimwe, akamuterura akamunaga mu kidendezi. Yamara kumunaga mu kidendezi agakira indwara ye iyo ari yo yose. Amen. Ngo ku kidendezi twabwiye ko hari umuntu wari ufite imyaka 38 ari ikirema aremaye, ngo marayika yahindura ikidendezi yagira ngo aze yinagemo abafite abarwaza bakabanagamo. Imana ishimwe. Ariko Imana yo mu ijuru ishaka kwiyerekwa umurwayi idaciye mu kidendezi. Yesu aramusanga aramubaza ati mbe murwayi, kudakira ngo ugende nk'abandi byagenze ute? Arangije aramubwira aterega nkiza nshaka kumanukira mu kidendezi,
abafite abarwaza barabaterura bakabanagamo bagakira indwara zabo izo arizo zose. Haleluya. Arangije aramubwira ngo urashaka kunkugirira ate? Aramubwira ati ndashaka gukira. Yesu arangije aramubwira ati byuka wikorera uburiri bwawe wigendere. Ako kanya uwo murwayi arakira, yikorera uburiri bwiwe aragenda, izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Ndabahumuriza mbabwira ngo iyakijije uriya kiriya kirema, yazuye Lazaro, yazuye mukobwa wa Yayiro. Haleluya. Iyo Mana iracyahari kandi iracyakora ibitangaza idukoresheje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Be kugira ubwoba, iyahumuye impumyi ebyiri. Haleluya. Iyakijije umurwayi igicuri. Izo mpano yakoreshaga natwe yaraziduhaye, nk'uko bivuga ngo twahawe umwuka wera, Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ni umufasha twahawe. Uwo mufasha rero aracyari muri twebwe. Izo mpano Kristo yakoreshaga na n'ubu ziracyari muri twebwe. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Njyewe watumwe nitwa Mugisha Joeli, marayika w'Uwiteka arangendereye afata ukuboko arambwira ngo uhaguruka ngutume ku Banyarwanda no ku Banyetorero. Ndamubaza ngo urashaka kuntuma iki ku Banyarwanda no ku Banyetorero? Yo kumvuga ubutumwa, hari indirimbo Imana yampaye yo kumfasha mbwiriza ubutumwa kugira ngo abantu barusheho gusobanukirwa, iri kuri nimero 22 mu ndirimbo z'agakiza. Ni indirimbo igira iti: Yesu mwami ni utubaza ati ninde ntumye mu murima wanjye, dore hari benshi bazimiye, genda ubamenyeshe ubuntu bwanjye. Mana yanjye ntege kubu unkoze w'ikara ry'umuriro, Mana yanjye ntege kubu ntuma mwami ubundi imbere yawe. Umuntu w'Imana yaravuze bati njye ntacyo nishoboreye, ariko ashyuhijwe n'umuriro ati Mana none huza untume. Mana yanjye ntege kubu unkoze w'ikara ry'umuriro, Mana yanjye ntege kubu ntuma mwami ubundi imbere ya. Igihe rero igihe cy'isarura gishize, abakozi bose bazataha, kandi umwami w'abazabakira ababwira ati mwakoze neza. Mana yanjye ntege kubu unkoze w'ikara ry'umuriro, Mana yanjye ntege kubu ntuma mwami ubundi imbere ya. Igihe rero igihe cy'isarura gishize, abakozi bose bazataha, kandi umwami w'abazabakira ababwira ati mwakoze neza. Mana yanjye ntege kubu unkoze w'ikara ry'umuriro, Mana yanjye ntege kubu ntuma mwami ubundi imbere yawe. Imana irangije irambwira ngo birashoboka kuba waba uri umuririmbyi, uri umuvugabutumwa, uri pastori, uri umushumba, ariko mu buryo bw'umwuka ukaba warazimiye.
Imana ishaka ni uko abantu bagarukira Imana bakayikorera bakijijwe bakayikorera bakiranuka bakava mu rujijo rubi barimo rwo gukorera Imana bafite bereka mu mitima yabo. Mana yarambwiye ngo birashoboka kuba uri n'umuhanuzi ariko mu buryo bw'umwuka ukaba warazimiye. Marayika w'Uwiteka arambwira ngo haguruka utume ku banyetorero anzanira iyerekwa. Arambwira ngo zenguruka u Rwanda rwose ubwira Abanyarwanda ngo mu Rwanda hateye icyorezo. Ndamubaza ngo icyorezo giteye mu Rwanda ni ikihe? Arangije arambwira ngo ni icyorezo cy'ubusambanyi bukabije kandi buteye ubwoba. Ndamubaza ngo ni ukubera iki? Ndamubaza ngo ni ukubera iki ari icyorezo? Arangije anzanira imbwa imbere anyereka imbwa isambana n'umuntu kandi uwo muntu yari umugore. Imana irangije inyereka nanone iyerekwa ry'inka isambana n'umuntu kandi uwo muntu yari umugore. Imana irangije irambwira ngo uko ubonye iriya mbwa n'iriya nka biriho bisambana n'uriya muntu niko abantu bagiye kujya bakora ibyaha by'ubusambanyi ku manywa y'ihangu nta gutinya Imana bafite nta gutinya n'abantu bafite. Arangije arambwira ngo genda ubwire Abanyarwanda n'abanyetorero ngo nibisubireho bihane kugira ngo Imana yo mu ijuru ihagarike icyo cyorezo cy'ubusambanyi bukabije kandi buteye ubwoba. Arangije arambwira ngo uzabambwirire ngo nimba batisubiyeho ngo bihane inyuma y'icyo cyorezo cy'ubusambanyi bukabije kandi buteye ubwoba hari ikindi cyorezo kikiri mu ibanga. Arangije arambwira ngo kandi icyo kikiri mu ibanga kiruta icy'ubusambanyi bukabije kandi buteye ubwoba. Icyo kikiri mu ibanga nabwiye ko kiruta sida, icyo kikiri mu ibanga nabwiye ko kiruta za kanseri, icyo kikiri mu ibanga Imana yarambwiye ngo uzabambwirire ngo ni icyorezo kiruta ibyorezo byose mwabonye. Arangije arambwira ngo uzabwirwa ubwo butumwa uzamusengere isengesho ryo kumushinganisha kubw'ibyo byorezo byombi. Ampa ijambo ryo kugeza ku banyetorero Abalewi ibice 20 umurongo wa mbere kugera kuri 22 ni ijambo rifasha abantu gusobanukirwa ibi byorezo byombi ndetse n'ibihano byabyo. Imana yo mu ijuru itugire neza. Iyerekwa rya 2 ryari ku wa 5 2016. Nanone marayika w'Uwiteka arangendereye, mbona marayika w'Uwiteka amfashe ukuboko arambwira ngo haguruka ngo utume ku banyetorero. Ndamubaza ngo urashaka kuntuma iki ku banyetorero? Marayika w'Uwiteka yamfashe ukuboko mbona anjyanye mu rusengero. Nabonaga rwari runini cyane, ngiye kubona mbona hari umuvugabutumwa wari uri kwigisha abantu ubutumwa bwiza bwo kwihanisha abantu. Ngiye kubona mbona muri rwa rusengero hazamukiye abadayimoni benshi cyane, mbona bashyikiye ku badiyakoni. Barangije barababwira bati nimugende muhagarike uriya muvugabutumwa. Abadiyakoni barabacyaha, barangije barababwira bati nimugende mubwire umushumba basi aduhagarikire uriya muvugabutumwa kuko ari kutubwira ubutumwa butajyanye n'igihe tugezemo. Nagiye kubona mbona abadiyakoni baragiye babwira umushumba bati mushumba duhagarikire uriya muvugabutumwa kuko ari kutubwira ubutumwa butajyanye n'igihe tugezemo. Mbona umushumba arahagurutse, amaze guhaguruka ahagarika wa muvugabutumwa. Amaze kumuhagarika mbona abwiye abakristo bati nimusohoke mwitahire. Mbona urusengero rwose rwari rwuzuye abakristo, mbona barasohotse
mbona baratashe urusengero rusigaramo abakristo bakeya. Arangije arambwira ngo genda ubwire abayobozi b'itorero, ubwire abakristo, ubwire abanyarwanda muri rusange ngo buri wese agomba kuba maso kandi agasenga, kuko Satani yazamuye abadayimoni bo kurwanya ijambo ryitwa ubutumwa bwiza bwo kwihanisha abantu. Imana yo mu ijuru iduhane umugisha, yahisimba ijambo riri muri Amose ibice murongo waho nanditse 11 kugera ku murongo waho wa 4, ariko bibaye byiza wahera ku murongo wa mbere ukagera kuri 14 kugira ngo usobanukirwe iby'Imana yavuze bijyanye na kuriya kurwanya ijambo ry'Imana rihindurira abantu kuri Kristo Yesu. Twasimbutse tugeze ku iyerekwa rya gatatu byari kuwa 15 z'ukwa gatandatu 2017. Nanone malayika w'iteka yarangendereye afata ukuboko arambwira ngo haguruka ngutume ku banyetorero. Ndamubaza ngo urashaka kuntuma iki ku banyetorero? Malayika w'iteka yanzaniye iyerekwa imbere, mbona malayika w'iteka afashe ikarito nini cyane mu ntoki, mbona amfashe ukuboko turagiye twinjiye mu rusengero. Tumaze kwinjira mu rusengero nagiye kubona mbona ya karito arayifashe ayiteretse ku ruhimbi cyangwa se ku gatuti, ngiye kubona mbona arayirambuye. Nabonaga muri urwo rusengero harimo abakristo bageraga ku 100, abaririmbyi bari 100, abakristo nabonaga bagera ku mubare w'igihumbi kuko yanditse imbere yanjye. Icyakora abayobozi bose sinamenye umubare wabo, ariko nabonaga uruhimbi rwuzuye. Nagiye kubona mbona ya karito arayirambuye, amaze kuyirambura arayijyana ajya mu baririmbyi. Ageze mu baririmbyi bageraga ku 100, mbona atangiye kubandikira impapuro abahereza ababwira ngo nimusohoke mugende muve mu rusengero. Akinsobanurira nagiye kubona mbona arabasohoye abaririmbyi bageraga ku baririmbyi 100, nabonye hasigara umuririmbyi umwe mu rusengero. Sinasobanukirwa icyo ashatse kumbwira. Nagiye kubona mbona agiye mu itorero, mbona yandikiye abakristo bari bari mu rusengero impapuro akajya abahereza ababwira ngo nimusohoke mugende muve mu rusengero. Nagiye kubona mbona baba kristo bageraga ku 1000, nabonye umubare 10 unyanditse imbere, mbona hasigaye abakristo 10 mu rusengero. Nagiye kubona mbona arazamutse ajya ku ruhimbi, hari abayobozi benshi baba pastori n'abashumba n'abavugabutumwa, mbona bandikiye impapuro akajya bandikira ababwira ngo nibasohoke bagende bave mu rusengero. Akinsobanurira ndamubaza ngo ko nabonye wandikira abantu impapuro ubabwira ngo basohoke bave mu rusengero bishatse kuvuga iki, bisobanuye iki? Arangije arambwira ngo genda umbwirire abanyetorero ngo buri wese niyisubireho yihane, nimba batisubiyeho ngo bihane, Uwiteka azanywe no gukura ikizira mu itorero ahereye ku ruhimbi azamanuka agere mu bakristo. Uwiteka azagera no mu baririmbyi agenda akuramo ibizira mu itorero. Arangije arambwira ngo genda ubambwire ngo buri wese niyisuzume mu mutima agarukira Uwiteka, kuko nawe yiteguye kumugirira ibambe n'imbabazi. Arangije arambwira ngo genda utangarize Abanyarwanda ngo ubu mu Rwanda hari ikigereranyo cy'abakristo bagera kuri 12%. Ibyo byaranyobeye kumva mu Rwanda hari abakristo bagera kuri 12%, kandi hari amatorero atandukanye kandi mbona yose asa na yuzuye umwuka wera cyangwa se akijijwe. Imana yo mu ijuru irushaho kudusobanurira iryo jambo cyangwa iryo yerekwa. Nahise mpabwa ijambo ry'Imana rishyigikira ubutumwa riri muri Matayo
ibice 24 umurongo wa 15 iravuga ngo ariko ubwo muzabona ikizira kirimbura cyahanuwe n'umuhanuzi Daniyeli gihagaza hera ijambo ryasoje rivuga ngo ubisoma abyitondere ijambo riri muri Yeremiya 5:7 kugera ku 9 iravuga ngo nabasha te kubababarira abana bawe baranyimuye kandi barahira ibitari imana narabagaburiye bamaze guhaga barasambana kandi birema mw'imitwe bajya mu mazu y'abamaraya bari bameze nk'amafarasha byibushye yiragiye mbese ibyo nzabibabarira bari bameze nk'amafarasha abyibushye yiragiye umuntu wese wo muri bo yifuzaga kusambana umugore wundi umugabo agaca umugore inyuma umugore agaca umugabo inyuma abakobwa bakora ibyaha barushaho gukora ibyaha by'ubusambanyi bukabije abasore barasambana bibagirwa Imana yabagiriye neza Imana yo mu ijuru dutabara mugarukira Uwiteka kuko nawe yiteguye kubagarukira iki Imana ishaka iki ishaka ni uguhinduka mwamara guhinduka Imana ikarushaho kubagirira neza ikabaha umugisha n'amahoro Imana itugire neza iryo jambo nuko narisobanuriragaho muri make yerekwa rya kane byari ku itariki 20 z'ukwa 12:17 nanone marayika w'Iteka arangendereye mbona marayika w'Iteka mfashe ukuboko arambwira ngo haguruka ngo tume ku banyarwanda no ku banyetorero ndamaza ngo urashaka kuntuma iki ku banyarwanda no ku banyetorero marayika w'Iteka mfata ukuboko arambwira ngo Satani yazanye amajipo agera kuri 3 kugira ngo ayobye ubwoko bw'Imana ndamubaza ngo ayo majipo naya nagiye kubona imbere yanjye haje abakobwa 3 bambaye ayo majipo 3 ijipo ya mbere yitwaga umurokore wenda kubivamo si ngombwa ngo mbere kuko ziteye izo jipo nuko bazambara ariko bibaye ngombwa nazibereka ya mbere yitwa umurokore wenda kubivamo ni ya jipo ibigeze hano kandi bakayambara ari abaririmbyi bakayambara ari abarimu bakayambara ari abapastori bakayambara ari abashumba bakayambara bagaragara nk'abakristo inyamara atari bo bakazambara ari abaririmbyi iyo bageze mu rusengero usanga bishyira imbere bagaragaza imyambaro yabo bagaragaza ko bambaye neza ntibahugurika mu rusengero ntibagirwa inama ntibagahirwa imyambaro bahora bishyira imbere Imana idufashe ijipo ya kabiri yitwaga fatira hepfo hejuru ndirwariza iyo jipo yafatira epfo hejuru ndirwariza Imana yangaragarije ziri mu itorero ryacu twakuriyemo twavukiyemo rya DPR ni jipo igaragara nk'indende idoze ukuntu ifashe mu nda muri make Imana arambwiye ngo iyo jipo yagushije abantu benshi cyane yagushije pastori yagushije abashumba yagushije abadiakoni yagushije abaririmbyi yagushije abahanzi yagushije abantu batandukanye bagaragara nk'abakorera Imana kandi bakagushwa n'abagenzi babo ijipo ya 3 Imana yarambwiye ngo ni ijipo yitwa nunde ushimo mbazi izo jipo kwa 3 zaturutse ikuzimu iyo jipo ya nunde mushimo mbaze ni ya jipo noneho ibanziriza izindi ngufi cyane uburyo ugenda buri wese akareba uko umeze ni jipo yitwa nunde mushimo mbaze iyo nayo yaturutse ikuzimu marayika w'Iteka wansobanuriraga kinsobanurira imbere yanjye haje taburo yanditseho ijambo ryitwa ikosora rya mbere ndamubaza ngo ikosora rya mbere rishatse kuvuga iki risobanuye iki nabonye babakobwa bari bambaye zaje wandi ikintu umuntu yakubaza siriya jipo ninde wazise amazina ziriya jipo ni marayika w'Iteka wambwiraga ko zitwa ariko zaraturutse kuzimu uwo twari kumwe wasobanuriraga iby'iryo yerekwa niwe wazise amazina niwe wambwiye ati yitwa gutya kisobanurira icyo cyorezo nagiye kubona mbona mbere yanjye haje taburo yanditseho ijambo ryitwa ikosora rya mbere ndamubaza ngo ikosora rya mbere rishatse kuvuga iki risobanuye iki nagiye kubona mbona babakobwa bamanukiye icyarimwe bari bambaye amajipo
bona bagiye ku nzara z'amaguru, bona barazisize, bona barazisize, ngiye kubona mbona bagiye ku bitsiki by'amaso ingohi, mbona barazogoshe, mbona bagiye ku musatsi wabo w'umwimerere, mbona barawudefurije, abandi bakubitaho za menshi, mbona iminwa barayisize hinduka ukuntu, ngiye kubona mbona ba bakobwa muri make bihinduye neza, mbona barakenyere bijyanye n'iki gihe cyangwa se byari bijyanye n'uko bari bambaye. Ngiye kumva numva ijwi rimbwira ngo bibwiye mu mitima yabo bati Mana turagukosoye, Imana idufashe. Bari bakosoye Imana. Ngiye kubona mbona imbere yanjye handitse haje indi taburo ya kabiri yanditse ikosora rya kabiri. Ndamubaza ngo ikosora rya kabiri rishatse kuvuga iki, risobanuye iki? Ngiye kubona mbona marayika wansobanuriraga arambwira ngo ikosora rya kabiri icyo rishatse kuvuga n'icyo risobanura. Arambwira ngo genda umbwirire Abanyarwanda n'abanyetorero, Abazungu, abakire, abarebare, abagufi, abakomeye, aboroheje, ngo nibisubireho bihane, bakure ubwibone buri mu mitima yabo batejwe na Satani. Nimba batisubiyeho ngo bihane, uzabambwirire ngo manuwe no gukosora abantu bankosoye, Imana idufashe. Wambwiraga ngo manuwe gukosora abantu bankosoye, ni Imana yabimbwiraga. Ariko irambwira ngo uzababwire ngo haracyariho imbabazi yuko abantu bakwisubiraho, bakareka ubwibone buri mu mitima yabo, bakareka uburangare buri mu mitima yabo. Irambwira ngo hari n'abarokore b'abapantekote bakosoye Imana, bibagiwe Imana inzara barazikosora ukuntu, barangiza abandi bakishyiraho utuntu mu mutwe ngo nuduhoze yana n'ibindi. Imana irambwira ngo bambwire ngo nibisubireho bihane, nimba batisubiyeho ngo bihane, Imana imanuwe no gukosora abantu bayikosoye. Irangije impamaga yo kumfasha ubutumwa bw'iyerekwa. Jambo rya mbere ryari mu Baroma 2:7, irya kabiri ryari mu byahishuwe 3:15. 2:7 ni ijambo rivuze ngo nabasha te kubababarira. Abana bawe baranyimuye kandi barahira ibitari Imana. Haleluya. Ibyahishuwe riravuga ngo inzi imirimo yawe yuko udakonje kandi ntubi iyaba wari ukonje cyangwa wari ubize. Nuko rero kuko uri akazi uyazi udakonje ntubire, ngiye kukuruka kuko uvuga uti ndi umukire, ndatunze kandi ndatunganiwe, ntacyo nkennye. Utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa, uri umukene, uri impumyi, ndetse wambaye ubusa. Ijambo rikavuga ngo ndore ndakugira inama ungureho izahabu yatunganyirijwe mu ruganda, ubona uko umutunzi, ungureho n'umuto wo gusiga ku maso yawe kugira ngo uhumuke, ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambike isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara. Abo nkunda bose ndabacyaha nkabahana ibihano. Nuko rero gira umwete wihana, ndore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu wese niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi nzinjiriwe dusangire. Unesha nzamuha kwicarana nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami, kuko nanjye nanesheje nicarana na Data ku ntebe. Ufite ugutwi niyumve iby'umwuka abwira amatorero. Imana idufashe kandi tugire neza kubw'iryo yerekwa rya gatatu ya kane nahawe na marayika w'iteka. Tugeze ku yerekwa rya gatanu ryari kuwa 3:12:2017. Nanone marayika w'iteka arangendereye anzanira iyerekwa imbere, anyereka iyerekwa ry'urutoki. Nabonaga urutoki rushishe cyane, ruri kwera, rufite insina, rufite imyumba, ruriho rwera. Ngiye kubona mbona muri rwa rutoki hazamukiyemo insina zari zumye. Ngiye kubona mbona marayika w'iteka, abamarayika benshi binjiye muri rwa rutoki, mbona batangiye kurwicira insina zumye, mbona bazikuye muzishishe.
ndamubaza ngo ko nabonye abamarayika binjira mu rutoki batangira kurwicira insina zumye bazikura mu zishishe bishatse kuvuga iki bisobanuye iki akimpa ubusobanuro yarambwiye ngo genda umubwirire abanyetorero ngo umukwe araje aje gucyura umugeni umugeni aratashye umugeni aratashye abageni baratashye arangije arambwira ngo uzababaze ngo mbese ufite umwambaro wera gukiranuka kugira ngo uzatahe ubwo bukwe bw'umwana w'intama w'Imana bwenda gusohora uri kunyumva ndagira nkubwire ngo urasabwa gushaka umwambaro wera gukiranuka kugira ngo uzatahe ubukwe bw'umwana w'intama w'Imana bwenda gusohora uyu mwambaro birasaba ngo ushakishe gukiranuka ushakishe guhinduka ushakishe gukizwa ushakishe kureka ibyaha kwirinda ibyaha n'ibisa n'ibyaha nibwo uzahabwa uwo mwambaro wera gukiranuka arangije ampa ijambo muri Matayo 20 na gatanu umurongo waho wa mbere kugera ku murongo waho wa 13 ni ijambo rivuga ngo umugani w'abakobwa 10 ijambo ravuze ngo icyo cy'ubwami bwo mu ijuru buzagereranywa n'abakobwa 10 bajyanye amatabaza yabo bajya gusanganira umukwe ariko muri abo 10 batanu bari abapfu abandi batanu bari abanyabwenge ijambo ratubwiye ngo umukwe atinze bose barahunikira barasinzira ariko nijoro mu gicuku habaho urusaku ngo umukwe araje nimusohoke mumusanganire maze ba bakobwa bose barahaguruka baboneza amatabaza yabo abapfu babwira abanyabwenge bati nimuduhe ku mavuta kuko amatabaza yacu azima ariko abanyabwenge barabahakanira bati oya ntiyadukwira twese ahubwo nimujye mu bahanjuzi bagiye kugura abari biteguye binjirana nawe mu bukwe hanyuma urugi rurakingwa icyo usabwa muvandimwe mwene data dufatikanyije gucungurwa kw'amaraso ya Kristo Yesu nuko wakwishakira amavuta urugi rutarakingwa kuko igihe kirageze kandi kirasohoye nkuko twabibwiwe urugi rukagira ute rugakingwa Mana yarambwiye ngo mu itorero hari ibice bigera nko kuri bibiri igice cya mbere nicy'abitwaje amavuta bagenda bakijijwe buzuye umwuka wera igice cya kabiri n'abantu badafite amavuta muri bo iyo umukristo adafite amavuta arwanya umurimo w'Imana iyo umukristo adafite amavuta ntashaka ko umurimo w'Imana watera imbere wakwendereya ntabwo abashaka ko umuntu ufite amavuta yabwiriza abantu ijambo ryitwa kubayoborera kuri Kristo Yesu nk'uko twabyumvishe mu iyerekwa hari rya gatatu ariko iyo umuntu afite amavuta aharanira kubwiriza abantu ubutumwa bwiza kugira ngo bahindure kuri Kristo Yesu Imana yo mu ijuru irushaho kutugira neza mu izina rya Yesu Kristo iyerekwa rya gatandatu nanone mareka w'iteka yanzanye ubutumwa bwo kugeza ku banyarwanda no ku bakristo yanyeretse ego murakoze tariki 21 z'ukwezi kwa mbere 2019 murakoze nanone mareka w'iteka yazanye ubutumwa bwo kugeza ku banyarwanda kwa Kristo yanyeretse ishyamba rinini cyane ngiye kubona mbona muri iryo shamba havuyemo umuyaga mwinshi cyane mwinshi ngiye kubona mbona wa muyaga urahushye mbona umuyaga urahushye mbona umuyaga urahushye ngiye kubona mbona utangiye kurandagura ibiti byari biri muri iryo shyamba mbona urabirandaguye harya hari ibiti natunguwe no kubona nta giti na kimwe cyasigaye ibiti warabirandura gukabirunda ngiye kubona mbona wa muyaga uteruye bya biti urabijyana ubirunda ahantu nabonaga hari ikibaya ngiye kubona mbona wa muyaga usubiyeyo umaze gusubira harya waranduye bya biti mbona ugiye urunze udushami twagiye
ducikagurikira mu nzira no mu ishyamba kuko umuyaga wagenda gukubitanya ibiti bigenda bikubitana mbona amashami ari kugenda atakara ngiye kubona mbona wa muyagurunze twadushami uratujyanye turunze hahandi warunze bya biti ngiye kubona mbona havuyemo agashyururu nabonaga kare kare guhuha mbona karagiye nanone harya rya shyamba rya riri karunda utuntu tw'utubabi kamaze kurunda utuntu tw'utubabi mbona karunze n'utubuye twagiye tumenagurika kuko umuyaga waranduraga n'amabuye mbona karabijyanye kabirunze mwa cya kibaya ngiye kubona mbona aho kari kabirunze inyuma ya bya biti na twatubuye mbona habayeho gukuba ku kirere inyuma ngiye kubona mbona mu gukuba ku kirere mbona habayeho guhinda kw'inkuba nyinshi mbona habayeho gukubita ku mirabyo nabibonaga mu iyerekwa ngiye kubona mbona nanone habayeho kugwa kw'imvura nyinshi n'izuba nabonaga bivira icyarimwe izuba riri kuva ukabona imvura iraguye izuba rikava ari ryinshi ukabona imvura iraguye ngiye kubona mbona abantu bari kubangamirwa no kujya guhaha mbona bari kubangamirwa no kujya kubikuza amafaranga yabo bari bafite kuri banki mbona bari kubangamirwa no kujya gusarura imyaka yabo nabonaga imyaka yeze ibishyimbo ibigori amateke nabonaga mbese hari uburumbuke butegeze no kubaho mbona abantu bari kubangamirwa no kujya kurotira amafaranga guhaha kubikuza mbona ibyo bintu biri kubabangamira kubera iyo mvura n'izuba byaviraga icyarimwe arangije arambwira ngo bwira abanyarwanda n'abakristo ngo buri wese nabe maso ahaguruke asengeshe umwuka iteka kuko ibyo biraje vuba bidatinze Imana idufashe yahise impa amagambo y'Imana Ezekiyeli ibice 7 umurongo wawo wa mbere kugera kuri 12 Ezekiyeli 33 Ezekiyeli 13 umurongo wa 8 kugera kuri 15 Imana itugire neza si ngombwa kuyasobanura afite Bibiliya uzayasoma uzamenya icyo yashatse kuvuga kuko nasobanuye amagambo menshi ajyanye n'ubutumwa yerekwa rya 7 byarekwa 27 z'ukwa 7 2019 nanone Mareka w'Iteka yarangendereye arambwira ngo nimpaguruke antume ku Banyarwanda no kuwa Kristo ndamubaza ngo urashaka kuntuma iki anzanira yerekwa imbere anyereka inyanja nini cyane nagiye kubona mbona muri iyo nyanja nabonye inyanja nini cyane ngiye kubona mbona muri iyo nyanja hazamutsemo indege nabonaga ari nini cyane ngiye kubona mbona ya ndege ifashe ikirere ari kugifatira hejuru y'iki hejuru y'inyanja mbona indege irakomeje iragira hejuru y'inyanja ariko uko yagendaga nabonaga iri kugenda ita utugabo muri iyo nyanja ikaduta ku nyanja nkabona duhagaze ku murongo ikatutugabo ku nyanja nkabona duhagaze ku murongo mbona ya ndege irakomeje hahandi yagiye kirere narebaga mbona igeze kure ku buryo ntari nkiyibona ngiye kubona mbona numvishwe urimbwira ngo itegereze urebe ndabaza tese ko nabonye indege ifata ikirere mu nyanja nkabona ifata ikirere ku nyanja kandi nkabona iri kugenda itamo abagabo ishatse kuvuga iki bisobanuye iki arangije arambwira ngo genda ubwire abanyarwanda n'abanyetorero n'abakristo ngo nibaguruke basenge Imana kubera kuko Satani afite umugambi wo gutwika amafi yose ari mu iriya nyanja Imana idufashe ati binsobanurira nagiye kubona mbona twatugabo dukongereje icyarimwe iki gukongereza icyarimwe ikibiriti mbona twari dufite akantu kari nk'umweyo mbona dushyize ko wa muriro kamaze gushyiraho wa muriro mbona tunyanyagije hejuru y'inyanja ngiye kubona mbona twatugabo ndatubuze mu iyerekwa mbona inyanja iri kugurumira amazi mbona aragurumiye abaye muri inyanja yose mbona iba umbaye umuriro ngiye kubona mbona iyerekwa
umuriro wambutse ya nyanja ufashe musozi nabonaga imusozi harandi mafi ari ku musozi kandi ayo mafi ari mazima ngiye kubona mbona wa muriro ufashe musozi ukimara gufata musozi mbona inyanja yose izamutse mwibifi byatumburutse byapfuye fi byinshi cyane biri hejuru ya yanyanja ubwo muriro uri gutwika naya mafi yose yarari hehe yarari musozi ngiye kubona mbona inyanja iratuje iratekanye mbona amazi yongeye kuba meza cyane mbona yongeye kuba urubogobogo nitegereje hasi mu nyanja mbona hari udufi duto cyane nabonaga nta gafi kari kegeranye n'akandi gafi kubazi i Kigali cyangwa mu Rwanda agafi kamwe kari nko kuva Nyabugogo kakagera nk'ahitwa Muhanga mu nyanjuko akandi gafi kari nko kuva Imuhanga kakagera mu Ruhango ubwo ndi mwiyereko akandi gafi kari nko kuva wenda n'urugero Nyabugogo kagirwa magana ugakomeza ukajya nk'imusanzi nuko dufi twari dutagaranye mu nyanja Imana idutabare kandi tugire neza ndamubaza ati byaturiya dufi bishatse kuvuga iki bisobanuye iki arambwira ngo genda umbwirire abanyarwanda n'abanyetorero n'abakristo ngo buri wese nabe maso kandi asenge asengere ubugingo bwe asengere n'ibiremwa byose biri ku isi kubera ko n'umugambi Satani afite wo gukongeza uwo muriro Imana idutabare yampaye ijambo riri muri Yesaya 24 umurongo waho wa mbere kugera kuri gatandatu naryo kuri sobanuro ntabwo ari ngombwa ufite bibiliya azabasha kurisobanukirwa azarisoma arisobanukirwe Imana idufashe kandi rusheho kutugirira neza izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti iyerekwa iriyerekwa ni rya munani byari kuwa tariki ya mbere kwezi kwa 10/11/2019 nanone mareka w'iteka arangendereye afata ukuboko mbona tugiye mu modoka nabonaga twerekeye mu karere cyangwa se mu ntara y'amajyaruguru twerekeye Musanze mbona turagiye tugera ku rusengero ahantu tumaze kugera ku rusengero arambwira ngo tugende twinjire mu rusengero tutarinjiramo mbona abantu baraje bake ndababaza ngo ko mbese mbona mwatinze gutangiza iteraniro byagenze gute barangije barambwira ngo abakristo bakererewe ntibaraza ngo dutangire iteraniro mbafasha kubategereza ndongera ndababaza ngo uko mudatangiza iteraniro byagenze ute barangije barambwira ngo abayobozi bayoboye iri teraniro ntabwo baragira ute ntabwo baraza Imana idufashe nagiye kubona mbona haciyemo umwanya mbona abayobozi baraje baduhaye karibu twinjira mu rusengero nanone dufata umwanya munini wo gutegereza abaririmbyi ndetse n'abakristo hashize igihe kirekire nagiye kubona mbona haje abaririmbyi benshi cyane nabonaga baje bari muri twakererewe natunguwe no kubona mbona bose baturutse mu ishyamba bambaye ubusa ngiye kubona mbona abakristo bari bazindutse mbona babavugirije akaruru bamaze kubavugiriza akaruru mbona bahagaze ku irembo ry'urusengero bamaze guhagarara ku irembo ry'urusengero nagiye kubona mbona bakomeje kubavugiriza akaruru ngiye kubona mbona batangiye guhungira mu ishyamba bari baturutsemo uko bahungaga nabonaga bari kugenda bahinduka ibikoko bitandukanye Imana idufashe te agahinda kuba ari umukristo kuba ari umuririmbyi
ugaragara nk'umukristo ugaragara nk'ukijijwe ugaragara nk'uri kujya mu ijuru inyamara nta juru ufite biguturutseho bitewe no kwitwaye mu murimo w'Imana bigatungurwa n'uko ubonetse ugaragara nk'igikoko ni ikibazo gikomeye nagiye kubona bona uko bavuzaga akarurumba n'abasubiye inyuma binjira mu ishyamba bamwe bahinduka ibikoko hari abahindutse amaposi hari abahindutse uruvu hari abahindutse ibikoko bitandukanye inzoka bagiye bahinduka uburyo butandukanye numva ijwi rimbwira ngo genda umbwirire abakristo n'abanyetorero ngo nibahindukirire imana kuko nayo yiteguye kubahindukirira irangira umbwire abakristo abaririmbyi abayobozi ngo bave mu ndege nke bave mu rungabangabo bakorera imana bakijijwe neza kubera kuko imana yo mu ijuru iraje gukura nanone ikizira mu itorero isoze n'amasezerano ku banyetorero imana idufashe kandi tugire neza ikimana ishaka nuko abantu bayihindukirira ikimana ishaka nuko abantu bakiranuka bakayikorera bayitinya bakayikorera batinya n'ibyaha kugira ngo urugendo turimo tuzarurangize amahoro imana idufashe kandi tugire neza ubwo yahisamo ijambo riri muri Yeremiya 8 bice 20 8 20 kugera kuri 22 imana idufashe kandi tugire neza ndumva naryo kurisobanura atari ngombwa ariko nimufata biriya zanyu muzamenya ikimana ari ishatse kuvuga kuri iri yerekwa rya 8 byo guhindukirira Uwiteka kugarukira Uwiteka cyo musabwa no gukiranuka mugahinduka mugakizwa mukegera Imana Imana nayo yiteguye kubagira neza biturutse ku kuko mwaciye bugufi kandi yiteguye kubagira imbabazi Imana itugire neza dusoreje kuri iri yerekwa reka mbere yo kugira ngo naryo turitange tubanze turirimbe umuririmbyi nanone Imana yampaye indirimbo 38 mu ndirimbo zagakiza no wakuki wakiyo nkuje urakora iby'ubupfapfa rwose dore utuye imusozi kandi n'amazari ibyo ukora biratuyobeye Uwiteka ni we wabivunze yuko abagizi banabi bose abujuje isi ibyaha bazamarwa n'amazi ayo maza zabara umwuzure bagira inama yo kubazanya none Nowa yabavuga ukuri ati habe na gato ntidukwiye kwemera twikomereze mu yo kwinezeza igihe nacyo gita vuba Nowa yubaka n'umwete rwose bose bamurebaga niko bamusekaga bati noneho Nowa yasaze bose bamurebaga niko bamusekaga bati noneho Nowa yasaze Nowa yumvira Imana ihoraho yinjira muri ya nkuge vuba irana n'abandi bagiriwe imbabazi ubw'Imana bakingira urugi
nukwabantu baraseka cyane bakomanga ku rugi bavuga bati no wasoka iyi mvura irahita bitubeshya ngo uri mu rugendo ati no wasohoka iyi mvura irahita witubeshya uri mu rugendo ati no wasohoka iyi mvura irahita witubeshya uri mu rugendo ijuru risa n'iritobotse ubwo hagwa imvura iteye ubwoba bati turarimbutse kuko Nowa yavuze ndora urupfu ruratuzengutse bati turarimbutse kuko Nowa yavuze ndora urupfu ruratuzengutse umva uko Imana yabashubije Nowa yajyaga bingisha rwose mu bigira ibikino nkanga kumvira intumwa niryo teka muciriwe none mu bigira ibikino nkanga kumvira intumwa niryo teka ciriwe none nukwamaza terura yankuge ireremba kuri wa muzure abicaye mu nkuge bafite mwamahoro kugeza ubwo bazasohokamo abicaye mu nkuge bafite mwamahoro kugeza ubwo bazasohokamo none natwe dufite iyo nkuge n'agakiza twahawe na Yesu nibushaka amahoro ngwino witiremo agakizu reke kurimbuka nibushaka amahoro ngwino witiremo agakizu reke kurimbuka niba ushaka amahoro Imana iravuze ngo ciye muri indirimbo ngwino wihitiremo agakiza ureke kurimbuka Imana ishaka ku banyarwanda Imana ishaka ku banyamahanga Imana ishaka ku bakomeye Imana ishaka ku woroheje nuko buri wese ku giti kiwe yakwihitiramo agakiza akareka kurimbuka shatse kuvuga ngo kubakijijwe hari ubugingo kubadakijijwe hari ukurimbuka Imana idufashe kandi tugire neza ngo Nowa we yumvira Imana arangije yinjira muri ya nkuge vuba abicaye mu nkuge bari bafitemo amahoro kugeza ubwo bazasohoka muri iyo nkuge ndagira ngo nkubwire ngo igihe cyarageze koko urugi rurakingwa habwa imvura iteye ubwoba nk'uko twabyumvishe mu muririmbyi haleluya ariko bari bicaye mu nkuge bari bafitemo amahoro Imana ishimwe ntabwo iyo mvura bayumvishe abari bicaye mu nkuge ntabwo babashije guhura n'iyo mvura abari bicaye mu nkuge ntabwo babashije guhungabana abari bicaye mu nkuge bari bafitemo amahoro bararyaga baranywaga haleluya abari bicaye mu nkuge bari bafite ubuhungiro bwuzuye kuko bari bahungiye mu nkuge cyane bari bahungiye mu nkuge bakurikije kugakiza bahawe n'Imana Imana itugire neza ndasobanuye kuri iryo jambo kenshi nuko buri wese
abagufi abarebare abakire abakene abazungu abanyarwanda abanyamahanga abarundi abakongomani abagande hirya no hino ku isi nuko bahindukirira Uwiteka nawe yiteguye kubasanganiza urukundo rw'amahoro mu izina rya Yesu Kristo amena tugeze kuyerekwa dusorejeho rya cyenda byari kuwa 13 z'ukwezi kwa 8 2022 ubutumwa nahawe n'Imana bwo kugeza ku Banyarwanda no ku banyamahanga Imana yarangendereye impu butumwa bwo kugeza ku Banyarwanda no ku banyamahanga yanzaniye yerekwa imbere anyereka abantu bari mu byiciro bibiri nabonaga abazungu n'abirabura nabonaga bajya impaka bavuga ngo iki cyorezo cya corona virus kiri mu bimenyetso byo kugaruka kwa Yesu abandi bati oya ntabwo kiri mu bimenyetso byo kugaruka kwa Yesu mbona bakomeje kujya izo mpaka bati kiri mu bimenyetso byo kugaruka kwa Yesu nagiye kubona mbona umugabo muremure anje imbere nabonaga yambaye ikanzu y'umweru yari afite uburanga bwiza cyane arangije arambaza Tese Joel wowe iki cyorezo cya corona uracyumva ute nanjye ndamubwira ati nkurikije ibyo nasomewe n'ibyo nasomye n'ibyo numvishe kuva navuka kuko mu minsi y'imperuka hazabaho ibyorezo bitandukanye ibyorezo bitazwi n'ibitaregeze kuba ko bizabaho ndamubwira ati nanjye ndabona kiri mu bimenyetso byo kugaruka kwa Yesu arambwira ngo oya ntabwo iki cyorezo cya coronavirus kiri mu bimenyetso byo kugaruka kwa Yesu ndamubaza ngo inkomoko yacyo ni iyihe niki cyatumye iki cyorezo kiza arangije arambwira ngo abantu bakoze ibyaha barangije bakora n'ibyaha ngo byitwa indengakamere ibyo byaha nasobanuriwe ko byagiye bimaze kugenda bituga urugi rw'Imana byenda kwinjira ahari aho Imana iri niko nasobanurirwaga Imana irangije irambwira ngo birayibabaza bimaze kwibabaza iravuga ngo reka nzanira abantu wenda kantu katuma bangarukira katuma bancira bugufi katuma bahindukira ariko abantu barushaho gukabya gukora ibyaha ndangije ndamubaza ngo none kugira ngo iki cyorezo gikurwe ku isi byagenda ute hakorwa iki arangije arambwira ngo genda umbwirire abakomeye aboroheje abagufi abarebare abazungu abirabura ubambwirire ngo buri wese ikimana ishaka nuko abantu baca bugufi bagatakira Uwiteka bagasaba Imana imbabazi Imana irangije irambwira ngo uzabambwirire ngo niteguye kubababarira namara kubababarira ngahagarika n'iki cyorezo niko nabwiwe na marayika wansobanuriraga iryerekwa arangije arambwira ngo uzabambwirire ngo mbere y'igihe ntabwo ari cyo gihe na nyuma y'igihe si igihe arangije arambwira ngo genda umbwirire abantu ngo nibahindukirira Uwiteka bekwitiranya ibihe uko bitari bekwitiranya kugaruka kwa Kristo Yesu kubera kuko mbere yo kugaruka kwiwe azabanzirizwa n'ibimenyetso by'imvura eshatu ndamubaza tese izo mvura nizi arangije arambwira ngo imvura ya mbere ikimenyetso cya mbere kizatwemeza ko Kristo azagaruka birashoboka ko cyazanagaragara twe tutakiriho birashoboka ko cyazagaragara mwe mu nteza amatwi mutakiriho ariko bazaba bakiriho icyo gihe bazabona icyo kimenyetso cyo kugaruka kwa Kristo Yesu arambwira ngo ikimenyetso cya mbere ni imvura yitwa mitonyi
ndamubaza ngo imvura yitwa imitonyi nazasobanuzwa nazavuga ko ari imvura imeze gute iteye ute arambwira ngo ni ya mvura igwa ari nyinshi ikamanuka ubona igiye kugwa ikamanuka ari nyinshi ikamanura imitonyi myinshi igahita itosa ubutaka iyo mvura igahita ihagarara niyo mvura yitwa imitonyi Imana idufashe yambwiye ko ikimenyetso cya kabiri ari imvura yitwa urujojo ndamubaza ngo imvura yitwa urujojo ni imvura imeze gute arambwira ngo imvura yitwa urujojo ni ya mvura igwa kuva mu gitondo igwihita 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 ikaba yamara ahari nk'icyumweru cyose iyo mvura itarahita kandi ikarangiza kugwa ihitanye ibintu byinshi ihungabanyije binyabuzima byinshi ihungabanyije imyaka ihungabanyije amazu ihungabanyije n'abantu iyo mvura niyo yitwa imvura yitwa urujojo arangije arambwira ngo ikimenyetso cya gatatu kizagaragaza kugaruka kwa Kristo Yesu ni ikimenyetso cyitwa imvura y'umuriri ndamubaza ngo imvura y'umuriri ni imvura imeze ute iteye gute arambwira ngo imvura y'umuriri n'iryo imanuka ari nyinshi cyane ikaba yamara nk'ukwezi kose iyo mvura yitwa umuriri iri kugwa iyo mvura ikagwa ubudahita udahagarara itandukanye n'urujojo itandukanye n'imvura y'imitonyi ni imvura igwa ari nyinshi ikaba yamara ukwezi kose iri kugwa arangije arambwira ngo izo mvura uko ari eshatu nizo zizabanziriza kugaruka kwa Kristo Yesu nibyo bimenyetso bya nyuma bizagaragaza kugaruka kwa Yesu arangije arambwira ngo uzabambwirire ngo mbere y'igihe si igihe na none na nyuma y'igihe si igihe ahubwo igihe nicyo gihe arangije arambwira ngo uzababwire ngo kandi ibyo bimenyetso kwa ari bitatu bitaragaragara bitaraboneka Yesu ntazagaruka Yesu ntazagaruka imbabazi n'urukundo gutabarwa biturutse ku Uwiteka bibe ku banyarwanda bose ndetse no ku banyamahanga hirya no hino badukurukiye bumva message Imana yaduhaye kubagezaho muharanire gukiranuka gusa ibindi byo muzabyongererwa ku buntu bw'Imana murakoze nahawe ijambo riri muri Yesaya nanone igice cya mbere murongo waho wa 16 kugera kuri 18 Abatesalonike ba mbere 5:2 kugera kuri 3 Imana irushaho kutugira neza kandi nanone mwasubira mu iyo ndirimbo ya nimero 22 mu ndirimbo z'agakiza icyakora icyo ntabura kubabwira nuko igihe gisohoye nubwo bimeze gutyo kirasohoye murusheho kuba maso murusheho kwitegura kuko ntawe uzi umunsi n'igihe Kristo Yesu azagarukira mu gihe tugitegereje ibyo bimenyetso murusheho kwitegura murusheho kwirimbisha kandi mukorera Imana muyitinya mukorera Imana mukiranuka mukorera Imana nk'abantu bazapfa ejo nta kimana muzayiburana kubera ko Imana arambwiye ngo ahangaha mu isi nubwo tuhatuye nubwo tuhashakira nubwo tuhaterera imbere nubwo tuhamamarira ariko Imana arambwiye ngo ntabwo ari iwacu iwacu kuba Kristo iwacu kubakijijwe iwacu ni mu ijuru deja no kuba utazajya mu ijuru iwabo biteguye nabo gutaha Geonomo ariko ntitwabifuriza gutaha Geonomo ahubwo mwagira ishyaka n'umwete mwese mugaharanira gutaha icyo gihugu turi kujyamo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti nimukiranukira Imana ntacyo muzayiburana niba bugufi bw'Imana Imana izabakiza uburwayi Imana izabahindurira amateka Imana izabaha guterera imbere muri iki gihugu ndetse no kuba ari hanze y'igihugu
Imana izarushaho kubaremera imirimo n'ibitangaza ku buzima bwanyu mu izina rya Yesu Kristo Uwiteka arusheho kubasobanurira ubutumwa ntabashije kubasobanurira mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Hari abazacu bashobora gukenera ko nabasobanurira message ahari dukoresheje telefone cyangwa se tubonanye ku Banyarwanda bari mu Rwanda cyangwa se abari hanze y'igihugu. Byaba byiza cyane kuko hari ibyo utasobanukirwa neza bitewe n'uko message iri guca ku ikoranabuhanga, ariko nimero yanjye mwashakiraho ni 0728225939 cyangwa se 0788585179. Imana idushyigikire, reka dusenge Imana irusheho kudukomereza amaboko mu gihe nk'iki ngiki, kandi irusheho kutwagura, kuduha gutekereza ku by'uru rugendo mu izina rya Yesu. Mana Data wa twese uri mu ijuru, Imana ikomeye, Imana ikiranuka, turagushimiye ku bwa mesaje wemeye gutanga uciye muri njye kugira ngo abakomeye, aboroheje babashe kuyumva, ibahindurire kuri Kristo Yesu. Haleluya. Ni wamamare Kristo kuko ukwiriye kwamamara. Muririmbyi niho uvuga ngo hose ugerayo nta hantu utagera, hose uhabera icyarimwe. Undi umuririmbyi akavuga ngo nyagora ku ngoma, haleluya, hose ugerayo nta hantu utagera, wa mana we hose uhabera icyarimwe. Nanjye rero ndakwinginze aho ntazabasha kugera mu buryo bw'umubiri, haleluya, ku bw'aba bakozi bawe iyi message uzayigeze izagere hirya no hino mu izina rya Yesu. Birashoboka ko ntazenguruka isi yose nk'uko wabimbwiye, ariko Kristo itangira niri. Imana ishimwe. Ndasenze kugira ngo nyagora ku ngoma, haleluya, ubu butumwa buzahindure benshi, buzahindura abakomeye, buzahindura aboroheje, kuko icyo ushaka ku Banyarwanda no ku banyetorero no ku banyamahanga nuko twaca bugufi tugasenga tukegera Imana, kuko nayo yiteguye kutugirira ibambe ndetse n'imbabazi. Urakoze Kristo kukumvishe gusenga. Nsabiye umugisha abagaragu bawe i radio, ndayisabira umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Mwami bayemeye kutakaza amafaranga yayo, ubushobozi bwayo, ibyuma byayo, ikoresho byayo, kwitanga amatike yabo, mbasabiye umugisha utagabanyije mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ati ubuntu n'urukundo biturutse ku Uwiteka be ku Banyarwanda ndetse no ku banyamahanga hirya no hino mu izina rya Yesu Kristo.